kandi ukundeba uku wikangwa n'imyaka ai ndavutaguraga nkagurirwa isanduku kabwerabwera igitenge se mu isura ikote rishaje kandi byacikaguritse inkono y'itabi ku munwa ingofero y'abasaza bigaragara ko bishaje ntabwo twirengagije inkweto ze zishaje kandi utabasha kumenya ibara ryazo hari benshi bakomeza kugenda bibaza ibibazo byinshi kuri we bamwe bibaza niba ari umusaza cyangwa ari umusore ndetse n'amazina yatandukanye nayo akomeza kugenda ashyira benshi mu rujijo nk'umwihariko mu gukina filime ntabwo uzarangiza filime ye utumvishemo igitutsi kabwerabwere dore ko gikomeza gusetsa benshi ndetse n'imyambarire ye ikomeza kugenda igarukaho na benshi aka kanya ndabizi ko ufite amatsiko menshi ku bijyanye n'ubuzima bwe bwite uyu mugabo ukunda gutangaza ko afite imyaka ikabakaba 90 kandi yarwanye intambara ya Shikaramu ni intambara yabaye hagana mu 1960 muri Zaire yaje guhinduka Kongo y'uyu munsi ibi birumvikanisha uburyo uyu musaza kuze gukina titira imyaka ye ndetse n'amazina ye bwite nayahe ese arubatse namwe mu makuru tugiye kurebera hamwe agaruka kuri bijiyobija gerigwari niyo mazina twamenye muri filime ariko afite amazina ye bwite iyi ni Rwanda Trends ngwino mu muryango mugari ugisobanukirwa amateka y'abahanzi ukunda ibyamamare bigiye bitandukanye kandi ukundeba uku wikangwa n'imyaka ai ndavutaguraga igihumbi kimwe 1995 mu ntara ya Majyaruguru akarere ka Musanze umurenge wa Muhoza nibwo Manizabayo Prosper yabonye izuba ayo ni amazina yiswe n'ababyeyi yamamaye muri comedy no muri filime ku mazina ya Bijiyobija gerigwari yavukiye ku cyahoze ari Ruhengeri twabigarutseho haruguru ni mu ntara ya Majyaruguru mu karere ka Musanze ku myaka ya 2029 aka kanya mwaka 2024 amashuri ye yatangiriye mu karere ka Musanze kuri GS Muhoza ya mbere akomeza aho ngaho yiga MCB imibare ibinyabutabire n'ubumenya muntu yahize amashuri abanza anasoreza yisumbuye kubw'ubuzima butari bworoshye ntiyagize amahirwe yo kwiga kaminuza nk'abandi akirangiza amashuri yisumbuye Bijiyobija yatangiye igihe cy'ubushomeri nk'abandi bose bakomeje kugenda barangiza amashuri yisumbuye ntibakomeze kaminuza akomeza gushakisha hashoboka hose ariko ngarebe ko yatera imbere bikomeza kugenda byanga nibwo yaje kwigira inama ndetse arebye n'abashuti be batandukanye ubwo ndavuga Dr NSABI umaze kumenyekana icyo gihe nawe yese afata umwanzuro wo kwinjira muri sinema aribwo yahise ahinduka ikimenya bose yarushira muri mpara rero inumve duri numéro composé n'est pas crédible en ce moment. Kwinjira muri sinema byabimubereye ibintu byoroshye mu gihe gito cyane yahise amenyekana afashijwe na bagenzi be wari umaze kwigarura imitima cyane cyane n'uwitwa Dr NSABI ufite abari kugushima bya bitanu byo ndabisobanura gutera sobanura bya bitanu ko biraba birebire cyane cyane ko dore ko bari baturanye bariganye kuri GS Muhoza ya mbere ndetse no guturana muri karitsiye kenshi byatumye Dr NSABI nawe aterwa ishema no kubona mugenzi we nawe amusanze mu ruhando rwa sinema biheraho ngaho namufasha gutera imbere si byo gusa kumenyekana k'uyu mugabo byaturutse ku myambarire ye n'uburyo akinamo kenshi atitira ubona ko ari umuntu w'umusaza kandi ari umuntu ukiri muto byakomeje kugenda bizamura igikundiro cye ku itariki 24 z'ukwezi kwa gatanu umwaka 2020 nibwo video ye ya mbere Bijiyobija yagiye hanze aho hari ku irebero TV ari nawo naka kanya akomeza guhurira n'umuvandimwe we cyangwa se wo twakwita inshuti ye magara Dogiteri NSABI aka kanya n'umwe mu bagabo amaze kubaka izina dore ko nawe yafunguye YouTube channel ye akicaho amakomedie bahita Bijiyobija live nyuma yuko impano ye ikomeje kugenda yishimirwa na benshi Killerman nk'umwe mu bagabo akomeza gushora imari muri sinema nyarwanda ndetse no muri comedy yaramwiyambaje muri Big Mind Comedy
akakanya n'umugabo ukomeje kugenda yubaka amazina, dore ko ahuriramo na Rufonsina uvuga ikigoyi. Uvuga nabi umuntu uvuze nzabi nabi duhita twangana. Ndumva dase nzi n'agasimba kareka kujya kareke kanje kareke kanje eh kaguye ntikakongere kugusubiraho komeze ushobora kuzavamo umuntu udasanzwe mbese andahana ye oya ndeka ariko nguye feruje nagari kuzamubwiye ko namushatse ngamubura. And I had no year. I'll be answered and you know, Kusafra, who you seem is a janani, and that's him. Ye, Dr. NSABI, Vugichirera, Ndetse, Nuovita, Feruje. Nawe, we Vugiri Chigoyi. Kera pe suruko jambe subire makakanye ibiki sikanda mure irijora ariko rero sizirate ikintu iki wazigiye ego mamare noraho wambirindwe naringuye mu mirambirizo bose baturuka mu bice by'uburengerazuba ndetse n'amajyaruguru bakomeje kugenda bigarura imitima ya benshi kubera impano bafite mu gukina filme ndetse no gukina comedy. Mu byukuri nubwo twagarutse ku myaka ya Bijiyobija hari benshi bakomeza gushidikanya bavuga ko uyu rwose ari umugabo gubatse, ariko ukuri guhari nuko Bijiyobija rwose ari umusore w'imyaka 29 uko mubona muri filime bitandukanye nuko amubona mu buzima busanzwe. Gukina yigize nk'umusaza n'umwihariko we byatumye amenyekana hirya no hino ku isi. Uyu mugabo kenshi uzajya umubona agaruka cyane cyane mu mvugo za gisaza, ariko bishobora bake kuba umuntu yakiharore runaka akayikina kugeza aho abantu bakomeje gushidikanya niba uwo muntu koko iyorora kina atari we wanyawe. Ibi ngibi byakomeje kugaragaza ko ari umuhanga. Ibidasanzwe wamenya kuri uyu mugabo nuko rwose n'ibijyanye no gukora live cyangwa se gusetsa abantu imbona nkubone abikora, dore ko yagaragaye mu bitaramo bigiye bitandukanye bigaruka cyane cyane ku bakinnyi ba sinema, ariko mu gisata cya comedy aho nandi ni muri Gen Z comedy aho yagaragaye ari kumwe na Kirama ndetse na Dr NSABI. Ngusigiye nyine murayambara ni nsabii wa nyambi ako mana isinzo twazambariye he kariti gisaza kije kiri kuzindura ata nico cyazi nyambi uramenye iyo ngofero wambaye ni yande yihe sinje ko nambaye yanje tanga nwe ni yanje ta yiyi ngofero ko ahubwo reka baguhe nyoko andarata ake yanje ni nabwo akibagirwa ibyo yakoze muri stand up comedy. Ntawashidikanya ku buryo uyu musore yasekeje abantu imbavu zikabarya. Hari ku itariki 15 z'ukwezi kwa munani mwaka 2023 uyu mugabo Bijiyobija yatumiye kuri radio BNB FM umwezi atangaza amagambo akomeye cyane agaruka ku mukuru w'igihugu, ndavuga perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Kuri we byarenze kuba ari umukuru w'igihugu, ahubwo amwita umuvandimwe wa Yesu, dore ko aya magambo yayatangaje mu kiganiro yakoreye kuri iyi radio. Yabajijwe impamvu amwita atyo, ntabwo yajuyaje Yesu agaruka ku cyifuzo afite kuri perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ndetse n'abanyarwanda muri rusange, aho yagize ati Imana yakoze ibitangaza byinshi ihindura amazi divayi ndetse inambutsa Abisiraheli inyanja itukura. Ubu nta kuntu yagira gutyika tugabanyiriza imyaka perezida wacu, wenda agasigarana nka 20 tugatangira bushya. Ariko kunumvaga ku Imana yambukije Abisiraheli inyanja ikamye inyanja divayi irahindura ibihumbi bitanu bigabanwa imikati itanu barakwigwa kuki Imana itadukorasha urupurizi umukuru w'igihugu ku myaka afite z'ubukure? Imana iturinde imurireho nk'imyaka nk'ingahera mbese we asigarane 20 asigarane 20 atangire bushyashya uko agenda izabukuru nawe zimusatira ngira impuhwe nkagira agahinda numva yasubira mu butoya tugakomezanya. N'amagambo yatangaje asetsa benshi ndetse abantu bumva neza amarangamutima yari afite kandi n'ikifuzo we yatanze nk'umwe mu bantu bamukunda by'umwihariko. Yatangaje ko yifuza kuzahura na Shadibo cyangwa se Mbabazi Shadia,
uzwi cyane ku mbuga nkoranyambaga. Impamvu nta yindi nuko mukundira uburyo cyo gusama ikibuno. Ni uburyo ngo butangaje nkuko bitangaje kuri BNB FM umwezi. Uyu mubyeyi kandi tukwibutsa ko Shadebo ubundi afite abana babiri yabyaranye n'umukameraman cyangwa se video director meddy saleho maze kuba kizina hano mu Rwanda. Reka tugaruka ku buzima bwe bwite. Ese uyu musore yaba afite umukunzi cyangwa yaramwigeze? Reka turebere hamwe byose bijyanye n'umukunzi we. Dr NSABI biganya avuga ko uyu musore nta mukunzi yigeze, gusa ni bya bindi byabaye ku ishuri biraho ngaho bya muri skorere byaje kurangirana n'amashuri bari basoje. Ahanga akaba inahera avuga ko nta mukunzi yigeze, kuko yita umukunzi umuntu bafitanye intego mu rukundo. Ariko nanone amakuru avuga ko umukunzi amufite, ahubwo bya bindi by'abastari batifuza kugaragaza abakunzi babo mu ruhame, kuko babona ko byabateza ibindi bibazo. Yigeze kumvikana agira ati yarifuza ko ubuzima bwe bwakomeza kubibanga, ariko yagarukaga ku buzima bwe bwite, ariko byarangiye ahurijemo no kuba yaba afite umukunzi atabitangaza mu ruhame, kuko uwo mukunzi nta wundi bamusangiye ari uwe. Ariyo magambo yatangaje. Ubundi uyu mugabo yabajijwe ku kintu akunda kunywa, ariko mu buryo bwa gikomedi atangaza ko yikunda kwirira utubetezi nk'abasaza. Ibi byose bigenda bihuzwa na benshi bakakomeza kuvuga ko uyu mugabo ari umusaza ahubwo yigize umusore. Ubundi muri make wavuga ko ari umujene kambwe. Ku mazina ye yiswe n'ababyeyi nk'uko twabigarutseho yitwa Manizabayo Prosper. Iyi ni Rwanda Trends, twagaruka ku mateka ya Bijiyobija gerigwari. Umugabo umaze kubaka izina ukina nk'abasaza, wambara imyenda yacikaguritse, ndetse ku buryo umubona ukavuga ati uyu nguyu ni umusaza koko, kandi ari umusore. Ibiganiro nk'ibi ngibi bizajya bikugeraho nukora subscribe uhawe ikaze mu muryango mugari wa Rwanda Trends. Ndagushimiye.